kuko nk'uko mubizi uyu munsi tugiye gutangira step ya gatanu ivuga ku bijyanye n'intambara y'umwuka cyangwa se spiritual warfare, igifaransa babyise ngo ni combat spirituel. Ni intambwe ya gatanu, duheruka kwiga intambwe ya kane yavugaga ku bijyanye n'uwo turi wo muri Kristo Yesu. Hariho rero icyanditswe cyo gufata mu mutwe kiri kuri step duherutse ya kane, nuko mubibona kiri ku Bakolosayi ibice 3 umurongo wa mbere. Sinzi niba twese twarahasomye, ariko mbere yuko tujya kuri step ya gatanu nagira ngo dukore scripture memorization kugira ngo tugerageze kureba ahantu twaseseka. Iki cyanditswe kimwe mu Bakolosayi ibice 3 umurongo wa mbere. Ngiye kubikidisiplayinga hano muri share screen, noneho tukigerageze kukivuga mu mutwe. Ntabwo bidufata umwanya munini kubera yuko ntabwo ari kirekire, ni mirongo umwe gusa. Abakolosayi ibice 3 guhera hasome tugera ku murongo wa mbere. Mureba kuri screen murahabona handitseho nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, reka turebe no mu ijambo ry'Imana icyo bavugaho. Bibiliya ijambo ry'Imana ngo Imana yabazuranye na Kristo, nuko rero nimuharanire ibyo mu ijuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana ku ntebe ya cyane. Tugarutse muri Bibiliya yera aravuga ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari, rero niba mwarazuranywe yicaye iburyo bw'Imana. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Twasubiramo. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Twasubiramo noneho tutahareba. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Twongere dusubiremo. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Hari umuntu ushaka kuhavuga Ernest cyangwa Adeline? Sinzi nawe wagerageza. Kolosai ibice 3 umurongo wa mbere. Reka ngerageza. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Amen. Ernest wagerageza niba uhari? Nuko rero mujye mushaka ibiri hejuru, sibyo? Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Nuko rero ubwo niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri mu ijuru aho Kristo yicaye ku Mana. Ni hafi aho ngaho wagerageje. Si uguparafaraza se? Kwari ukubiboroka, ariko it's okay, ushobora gufata na next time. Gusa nicyo ngicyo cyanditswe kijyanye na etape ya kane twarangije, yavugaga ku bijyanye n'abo turi bo muri Kristo Yesu. Cyari cyabanje nacyo ndumva twaragifashe, cyavugaga ngo ushaka kuba mukuru muri mwe abe umugaragu w'abandi, kuko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ku bw'incungu ya benshi. Sinibuka niba ntabiparaphrasinze, ariko ni byiza kugira iyi attitude, iyi habit yo gufata ibyanditswe byera mu mutwe. Reka rero tujye kuri intambara yo mu buryo bw'umwuka. It's so practical. Turagerageza kubyungurana ibitekerezo ko turi aha n'abari butujoyininge n'abazabyumva kuri YouTube wenda. I think yuko bizaba iby'umumaro. Ndumva rero twasubiza true or false ibibazo bibanza. Cya mbere kirabaza ngo the devil attacks believers by pointing out their sins. Umwanzi atera abizera akoresheje kugaragaza ibyaha byabo.
nibyo cyangwa se true or false? True. Nanjye ndumva ari true. Umwanzi ateresha abizera kubereka ibyaha byabo. Cya kabiri avuga ngo Satan uses lies to manipulate and intimidate us. Satan akoresha ibinyoma kugira ngo atumanipire no kugira ngo adutere ubwoba. Yego cyangwa oya? Ndetse yavuze ngo true. Aravuga false. Nanjye ndumva ari true. Cya gatatu kirabaza ngo all Christians are automatically protected against Satan. Abakristo bose barinzwe Satani automatically. It's automatic ko Satani ko abakristo bose bari protected against Satan. True or false? Ko adashobora kubageraho se? Simbizi. Handitse ngo they are protected against Satan. Barinzwe Satani abakristo bose. Ndabitekerezaho iki? False. Kubera iki? Kubera ko kuba uri umukristo ntibura kugeragezwa na Satani, bishobora kugeragezwa naha azatwibutsa ibyaha byacu kandi n'ubundi turi abakristo, nibaza ko abari gushaka nyine kutugerageza ngo Njyewe ndumva ari true, ariko bisobanuye muri ubwo buryo bwawe nabyo ndumva ari true, ari false. Kuko true ni uko nyine Satani turi muri Kristo Yesu, kandi muri Kristo Yesu ntabwo Satani ashobora kuhagera. Ntabwo turi expose kuri Satani. Satani yabaye limited kubera ko yatsinzwe, akaba dufite muri twebwe uruta uri mu bisi. Ariko nanone ntibisobanuye yuko adashobora kudushuka, adashobora kutuofaringa, kutugerageza, kudushuka n'ibindi byinshi bitandukanye. Still ashobora kutugeraho, ariko dushobora kumunesha. Kandi n'undi turemwe mu buryo tugomba kumunesha. So reka tubisome, wenda ndatekereza ko impamvu babibajije ari uko iyi nyigisho ibuze kubisubiza. Ese turatsi utarajya kure ahantu wari uvuze sorry ngo turemwe mu buryo bwo kumunesha. Kamere yacu iremwe mu buryo inesha Satani. Yego, niba iyo true ivuga abakristo, kamere yacu ahubwo iri expose kuri Satani. Kamere yacu ubwo ni ukuvuga iki? Nature kamere yacu umuntu, kuko mbipimira cyane uzarebe ikintu cyorohera umuntu ni ugukora ibintu binyuranyije n'ubushake bw'Imana. Umuntu ukijijwe cyangwa udakijijwe? Niba waba ukijijwe ubikora just kwiyambura wa mubiri wa kamere, ariko ikintu kiba cyoroshye ku muntu ni ugukora bya bindi bya kamere nyine, ariko kudasenga, kutiyiriza, kubeshya, kugira ibyo bintu usanga ari byo biri closed cyane ku muntu kuri nature y'umuntu. Kamere y'umuntu udakijijwe ni icyaha, kuko nyine ni uwa Satani kandi yaguriwe gutwarwa n'ibyaha. Ariko umuntu wavutse bwa kabiri muri Kristo Yesu aremwe mu gukiranuka no kwera. Iyo niyo kamere yiwe. Kamere yiwe ni uko akunda Kristo, ni uko akunda Imana, ni uko akunda ahantu bavuga iby'Imana, ni uko akunda ibintu bijyanye n'Imana. Eko niko kamero k'umuntu wavutse bwa kabiri, ku bwa nature ye, ku bwa kamere ye, nuko nguko ameze. Ntibisobanuye ko adashobora kugeragezwa, ariko niyo ari mu bintu bihabanye n'ubushake bw'Imana, ntabwo abigiriramo amahoro kubera ko siyo kamere ye. Ntabwo abigiriramo amahoro, aba yumva afite ubwoba, aba yumva abuze amahoro, aba yumva ameze nk'umuntu uri mu itanura ry'umuriro, ntashobora kuhaturiza ngo harambire kubera ko kamere ye itandukanye n'ibyo bintu. Niyo mpamvu rero navuga ko ku bwa kamere yacu, sinzi niba mwibuka icyo twigeze gusoma mu Bakolosayi ibice 3 ku murongo ngire ngo wa 15, Abefeso
I think ni Ephesians aho Pawulo yavuze ngo kuko twiyambuye umuntu wa kera tukambara umushya waremewe gukiranuka no kwera. Ndumva ari is it chapter 3 or chapter 4? So urumva rero iyo usomye kwanza muri iyo verse ukareba mu cyongereza ukareba mu cyongereza bavuga ngo you are created in righteousness and holiness. Ubwo rero ko twahindutse uwo muntu nyine wo twiyambuye uwo muntu wa kera tukambara umushya, umuntu wa kera yahenezwaga no gukora ibyaha, mushyashya ahirimbanira gukiranuka, nibyo bimunezeza, nibyo bimuha amahoro, niyo kamere ye. Iyo akiranutse ntabwo aba akoze ikintu kiri strange, ahubwo yumva muri we aribwo agize satisfaction. Ibyo bintu rero navuga yuko niyo kamere yacu, ntabwo kamere yacu ari iy'ibyaha, ahubwo kamere yacu ku rwego bwa kavukire tuvuka bwa kabiri, twavukanye kamere yo kwera na kamere yo gukiranuka dukomora ku Imana. Dukunda gukiranuka kubera ko data ari umukiranutsi, dukunda kwera kubera yuko Imana ari yera kandi tukaba tubyarwa nayo. So niyo umuntu yageragezwa ntibisobanuye ko ku bwa kamere ye akunze gukora ibyaha cyangwa se ari byo yishimira. So nuko nkuko nabivuga, ariko nyine ibigeragezo ntibivuze ko bitamugeraho, kandi kubera ko ari mu mubiri ashobora falling in temptation, ariko niyo biguyemo nabyo ntabwo ashobora kugira amahoro yo mu mutima. So ntekereza ko wenda ibibazo biraza kuba addressed muri iyi nyigisho tugiye gutangira kuri step ya 5. Diane, mama Diane, karibu sana, turishimye guterana nawe. Rundi yaragize isabukuru, turizera ko yagenze neza nubwo tutigeze tubona amafoto yuko byagenze. Yagenze neza ndasi. So hano hakurya dufite umukobwa nimwe mubona kuri screen na sharinze, arimo arifashe gutya aravuga ngo temptation, doubt, guilt, lies, lust, horoscope. Mbese turi mu byanye itahita tugiye kwiga ivuga ngo intambara y'umwuka, turaza kurebamo ko bayiteguye. Ariko ndabona hari umuntu ukikijwe n'ibintu byinshi. Cyambere harimo ibyo bita ibishuko, temptation, doubt ni iki hano? Gushidikanya, lust, irari, horoscope sinzi niba muyizi, ni ikintu kimeze nk'ubupfumu abantu benshi bakunda gukoresha, kikaba bashaka gushingira wavutse mu kwezi, ubwo rero amahirwe yawe ateye ate n'ibyago byawe bimeze bite. Horoscope ishobora kuguhereza information itari ukuri, igatuma umuntu yiheba cyangwa se akagira ubwoba n'ibindi, ariko izo zose ni devices za Satani zimeze nk'ubupfumu. We have to be careful about this. Nayo ishobora kutubera spiritual warfare. Ikindi ibinyoma, ikindi kwiciraho iteka cyangwa se kwiciraho urubanza, kumva uri kondana, nicyo bise guilt. Ikindi ni ibishuko. So none rero title ya mbere avuga ngo invisible war cyangwa se intambara itagaragara. Twasoma rero Abefeso ibice 6 umurongo wa 12. None tukabona ibibazo, tugasubiza ibibazo birahanga. Niba ari umuntu ufite Bibiliya hafi yadusomera Abefeso ibice 6 umurongo wa 12. Gatandatu 12. Banditse ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Umeze na 13. Oya wenda batubwiye ngo dusome 6:12 gusa, twaba turekeye aho ngaho. Urakoze cyane. Nari ngerageze ngo turebe no mu zindi versions icyo bavuga. Bibiliya wenda ijambo ry'Imana, cyangwa se niba rufite igifaransa cyangwa icyongereza. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana haravuga ngo let me see, ndabona atari ibice 6 umurongo wa mbere. Ijambo ry'Imana risa Abanyefezi ibice 6 guhera ku murongo wa mbere aravuga ngo bana ibice 6 umurongo wa 12. Ngiye urimo kubikotinga nabi. 6 umurongo wa 12 aravuga ngo
kuko ibyo turwana nabyo urumva hajemo noneho kurwana mu handi bari batubwiye gukirana wagira ngo ni rubito ubwo iyo ufashe transitions nyinshi birakorohera kwandastandinga neza kuko ibyo turwana nabyo atari abantu ahubwo ni ibinyabutware n'ibinyabushobozi n'ibihangange bitegeka iyi si y'umwijima ari byo ngabo zigira nabi ziba ahantu ho mu ijuru kuko ibyo turwana nabyo atari abantu ahubwo ni ibinyabutware n'ibinyabushobozi ni ibihangange bitegeka iyi si y'umwijima ari byo za ngabo zigira nabi ziba ahantu ho mu ijuru can access to Bibiliya ntagatifu nayo tukareba uko basemuye erega abanzi turwana si abantu niko handitse muri Bibiliya ntagatifu ahubwo abo turwana n'ibikomangoma n'ibihangange n'abagenga b'iyi si y'umwijima n'izindi roho mbi zo mu kirere erega abanzi turwana si abantu ahubwo abo turwana ni ibikomangoma n'ibihangange n'abagenga b'iyi si y'umwijima n'izindi roho mbi none ikibazo kirimo kirabaza hano kuri iyi Bible study yacu ngo dukurikije ibyo twasomye hariya ngo mu Befeso 6:12 havuga battle urugamba ngo dukurikije uyu murongo urugamba rwacu ntago turwana nande ahubwo turwana nande bashyizeho nk'akantu ko kuzuza wenda ko tubifite ushaka kubivuga mu magambo mbese uru rugamba bavuga mu Befeso 6:16 ni urugamba dufite twebwe ni uruhe rugamba turwana nande kandi ni urugamba rw'excluding ande cyangwa se rudashyira mu nde niko ikibazo kivuga dushingiye ku byo twasomye mu Befeso 6:12 sinzi niba icyo kibazo cyumvikana okay yes Adeline ntabwo turwana n'abafite amaraso n'umubiri ubwo bishatse kutubwira iki ntabwo turwana n'ibintu bigaragara nk'umuntu nyine ntabwo turwana n'umuntu donc abantu bafite umubiri n'amaraso nkatwe yabwo ni nkuko ubwo turwana n'ibitagaragara n'imyuka mbese nkuko za version zindi zabivuze nanjye nongeye kutadiri navuze nuko abanzi bacu mu by'ukuri sinzi niba mwabonye ukuntu izindi version zabisobanuye abanzi bacu ntabwo ari ibiremwa muntu mfite amahirwe yo kubona Louis Sego ahangaha ni Bibiliya y'igifaransa nayo nziza Ephésiens 6:12 haravuga ngo car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Ntabwo mu by'ukuri abanzi bacu ari abantu bafite inyama n'amaraso ahubwo abanzi bacu ni imyuka mibi ni satani ni abadayimoni abo badayimoni batubwiye ko bafitemo ibyiciro cyangwa se some categories buriya nk'uko mu bwami bw'umwijima bagiramo abatware n'abafite ubushobozi mu zindi biriyaze ngo ni ibikomangoma the powers principalities princes bitegeka ikirere so mu buryo bw'umwuka hari powers hari imyuka y'abadayimoni controllinga ikirere cyangwa se ahantu area runaka ushobora kubona ahantu runaka hakunda kwibasirwa n'ibibazo bimwe ubwo niyo spiritually icyo kirere kiba gifite icyo kibazo wenda ni sodomites ni ahantu haba ubutinganyi cyane ubusambanyi se cyangwa se n'ahantu hahora mu ntambara buri munsi hahora conflict hahora ubwicanyi hahora ibiki ibyo bintu ikirere cyaho nyine ni powers z'uburyo satani organizinga ku buryo usanga hari uburyo abadayimoni bakorera aho hantu buri gihe cyose izo esprit zaho ngaho zigateza abantu kwishora cyangwa se kuba mu buzima runaka bwo mu isi y'umwijima ushobora gusanga bamwe struggles bagira atari izindi ariko rero Bibiliya yatubwiye ko twebwe tudakwiriye kubona abantu nk'aho ari bo banzi bacu sinzi niba mwumva ari ibintu byoroshye ariko twebwe ubundi ntabwo tubona satani n'amaso yacu nta nubwo rwose iyo myuka tuyibona nabo batware mu kirere ntitubona ahubwo tubona abaturanyi bacu tubona bene wacu tubona abantu baduteza ibibazo tubona abantu batuma ubuzima bwacu bukomera
tubona abantu batwanga, tubona abantu batugirira nabi se, tubona abantu batugirira ishyari, tubona abantu baduteranya, tubona abantu batugambanira, tubona abantu baduhemukira, batwiba. Umuntu aje akakwiba ukavuga ngo uwo muntu ntabwo ari we mwanzi wawe, ngo umwanzi wawe ni imyuka n'abatware bo mu kirere. Sinzi ko ibyo bintu mubyemera. Tubivugaho, ikibazo cya kabiri cyabajije ngo who do you think these rulers and powers are? Mbese utekereza ko abanyabutware n'aba bafite ubushobozi cyangwa se ibi binyabutware n'ibinyabushobozi ari ibiki? Reka duhere aho ngaho. Ntekereza ko mwese mufiteho icyo mutekereza kuri ibi bintu, kuko uyu murongo tuwusomye kenshi, buri wese afite uko twagiye tuwisoma. So ese dutekereza ko abanyabutware n'aba bafite ubushobozi ari bande? Ni gute tubiriretinga n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ku buryo ushobora ku-excludinga ikintu cyose gifite inyama n'amaraso ukacye-excludinga mu banzi bawe? Ese ibintu birashoboka? Wasubiramo neza ikibazo? Ikibazo kirabaza ngo ndavuga icya mbere batubajije ngo aba banyabutware n'abafite ubushobozi dutekereza ko ari bande. Icya kabiri, Bibiliya mu murongo wa 6 biba mu murongo wa 12 mu bice 6 mu Befeso barimo baraduhakanira ko rwose umuntu ufite inyama n'amaraso atari umwanzi wacu, ko mu bantu duhanganye cyangwa se turwanya cyangwa dufitanye ikibazo icyitwa ikiremwa muntu kitarimo, ko ahubwo uwo dufitanye ikibazo cyangwa se uwo turwana nawe ari abadayimoni n'imyuka yo mu ijuru n'imyuka yo mu kirere. Ariko twebwe mu by'ukuri sinzi ko hari umuntu wabonye izi powers na principalities n'iyi myuka mibi. Abantu batumye ubuzima bwacu buba bubi mu by'ukuri ni ibiremwa muntu, tugiye kuba realistic. Nibo usanga bakuhemukiye cyangwa bakugiriye nabi. Ntabwo ndumva ko wahura na dayimoni ngo iguhemukire, ikugambanire, ikuteze ibibazo, ikwibe se, igire ikintu kibi gukorera. Ese twakwe-excludinga abantu mu banzi bacu birashoboka? Yeah. Ntibishoboka kandi aribo tubana hano ku isi. None turabigenza gute rero kugira ngo tube compliant n'uyu murongo? Cyangwa wenda hari ikindi uyu murongo ushatse kuvuga atari cyo twe turimo twumva? Genda twibaza ko kiri kubaza, baratubaza ni bahe baruraza abantu, mbese iyo myuka. Yego. Imyuka nyine tuyibona mu bantu batizera batandukanye, mu bantu dukorana, mu bantu twirirwana, mu bantu dukoresha. Sometimes hari n'igihe ikorana no mu bakijijwe. Bidusaba rero nyine kumenya ko turi mu ntambara, like turi ku rugamba. nk'uko hari version wasomye ibivuga vuga ko ngo turi mu ntambara nyine. Niyo mpamvu dusabwa kwambara intwaro zose, kuko tutarwana n'abantu bagaragara. So bibaza ko bidusaba nyine kuba mu mwuka natwe kugira ngo tubashe kumenya abo barura, tuba detect nyine, ntitubyitiranye n'abantu wenda tubana ngo tuba ari bo tujya kurwana nabo, ahubwo tumenye imyuka irimo ibakoresha bariyo turwana nayo. Okay. Murakoze cyane. None se ubwo twavana abantu mu banzi bacu tukavuga ngo uyu muntu koko natekereza ko ari umwanzi wanjye, ariko nyuma yo gusoma iki cyanditswe menye yuko mu by'ukuri uyu muntu atari we mfitanye ikibazo nawe, ahubwo ikibazo kiri spirituel, cyangwa twaba dukabije? Kuri njye ndumva tutaba dukabije, ntabwo twaba dukabije, kuko twabimenye ko tutarwana n'abantu bambaye umubiri, turwana n'imyuka hano mu kirere. Kandi iyo myuka iri hano mu isi aho turi. Okay. N'abandi batwunganira. Gusa ntabwo nzi ukuntu umuntu ashaka kugukorera ikintu kibi ukamubwira ati oya rwose ntabwo ari wowe ubikoze, ndabizi hari ikintu kigukoresheje kitari wowe. Ntabwo byoroshye muri ubu buzima. Sinzi ubwo strategy twafata kugira ngo iri jambo rya applying mu buzima bwacu. Ernest, wadufasha? Nanjye niko mbyemera, kuko
biterwa na level y'imitekerereze yacu na understanding zacu ariko kuko weya niba ujya ku mu agent wa MTN ukagura amayinite ntabwo uba uguze product ya wa mu agent ahubwo uba uguze ya MTN bishatse kuvuga ngo umuntu nagukorera nabi aba ari umu agent ariko nyiri service aba yibereye ahantu rimwe na rimwe rero hari igihe turakarira aba agent ngo wabuze network ukamurakarira wabuze iki yaguhaye wenda gutyo service itari nziza cyangwa hari ukuntu bitagenze neza ariko wareba ugasanga ntabwo bituruka kuri we ahubwo bituruka kuri wa wundi service provider natwe niko bimeze hari igihe turakarira umuntu gusa umuntu yantutse umuntu wagendaho ni umwanzi wanjye ariko ari umu agent yemwe nabafata nk'aba agent ariko atari bo ba nyiri service cyangwa se atari bo ba nyiri products numva ariko nabyumva nakoze nanjye numva ari nk'uko ariko icyo numva nyine ubwo ni uko mu bintu uburyo tuba tubona nyine ibintu biratandukanye nuko n'ukuri kwabyo niba ariko nabivuga kuko ukurikije ijambo ry'Imana ukuntu ritubwira mu by'ukuri hari zaburira Uwiteka niwe mwungeri wanjye mbese umuntu yabasha kuntwara iki mu by'ukuri umuntu ku giti cye nta kintu ashobora kugutwara ariko satani nk'uko mubizi ntabwo afite amaboko n'amaguru yo kugira ngo aze agire ikintu kibi agukorera cyangwa se agutwara so rero akoresha abantu cyangwa se akoresha ibiremwa muntu ikintu cyose ashaka gukora kijyanye kiri busabe involvement y'umubiri arakenera umubiri kugira ngo awukoreremo kubera ko nk'umwuka ntabwo ashobora kugira interaction na physical world spiritually as a spirit ntabwo ashobora kugira interaction ntiyagukubita ibuye ntiyaza ngo akwibe ntiyagukorera icyaha cyangwa gukoresha icyaha runaka igihe cyose adafite uburyo bwo gukoresha umubiri w'umuntu kubera ko physically ugiye kwinteractinga n'isi iri physique ukeneye nawe kubikora mu buryo buri physical iyo ugiye kwinteractinga n'ikintu kiri psychological ukenera nyine psychological means ntabwo ushobora gukoresha physical means ku bintu biri psychological cyangwa se psychological ku bintu biri spiritual niyo mpamvu rero iyo yaje kuguteza ibibazo byanze bikunze agomba kubona umuntu kugira ngo amukoreremo aguteze icyo kibazo ariko icyo birimo itubwira ni uko twebwe mu mirebere yacu n'uburyo turespondinga dukwiriye kubona uwo muntu nka victim cyangwa se uwo muntu utugirira nabi cyangwa se umwanzi wacu cyangwa umuntu udutera ibibazo as a victim w'imbaraga cyangwa se w'ububata bwa satani w'umucakara wa satani arimo gukoresha kugira ngo aguprovokinge bityo n'uburyo umusengera ntabwo ari nka bwa buryo Yohana yabwiye Yesu ngo aba bantu ko batwanze ngo waretse ngo tukamanura umuriro uvuye mu ijuru ngo ukabatwika bose urumva icyo gihe Yohana we yarebaga abo bantu babirukanye mu mujyi banze ko bababwiriza ubutumwa bwiza as the problem mwami Yesu aramubwira ati ntabwo ari icyo ngicyo cyanzanye sinaje kwica abantu cyangwa se kubatwika ahubwo naje kugira ngo mbakize tukaba dukunda kwita tubona immediately umuntu ariko mu by'ukuri biriya twereka yuko umuntu atari we kibazo ahubwo ikibazo ari iyo myuka mibi cyangwa se satani umukoresha kimwe nuko natwe abakijijwe iyo tugize icyo dukora neza cyangwa se tugize imirimo myiza dukora mu by'ukuri credit nta nubwo aba ari iyacu ahubwo nuko ari Imana ikorera muri twebwe kugira ngo isohoze ubushake bwayo niyo mpamvu duhindukira tukayimana icyubahiro ntitwikomanga mu gituza so rero twese turi mu bubata bamwe bari mu bubata bwa satani abandi bari mu bubata bw'Imana icyo Bibiliya ngire ngo ngiye numvishije nizemo hano kuri iyi ntuzi cyangwa se niba nongeye kwibutswa nuko we always have tugomba kurwanya iki kigeragezo kubera ko physically tubona umuntu as a problem tukavuga ngo uriya muntu ni umugome uriya muntu ni mubi uriya muntu ni igisimba uriya muntu ni inyamaswa ntitutekereze rwose satani ntitutekereze influence ku buryo no kumusengera bishobora kukugora tubaye rero tubibonye muri ubu buryo Bibiliya bibonamo our response ni uko twahita tumusengera no kwavuga uti mwami Yesu uyu muntu wantwariye computer byambabaje rwose byagenze gutya na gutya na gutya ariko I pity him ndakwinginze kugira ngo umukize umubohore umumurikire
ave muri uyu mwijima, ave muri ubu bubata bwa satani, nawe akumenye ariko gukomeza kuba igikoresho cyo gukiranirwa ahubwo abe igikoresho cy'Imana. Ariko iryo sengesho kugira ngo urisenge, umuntu yagutwariye ikintu cyawe cyiza wakundaga cyangwa yaguhemukiye ikintu kigukostinga cyane, I think kandi ndemeranya na buri muntu wese nk'uko ntekereza ko namwe ariko mubibona yuko atari ibintu byoroshye. It's not obvious. Ugomba gusaba Imana kugira ngo mu by'ukuri dufashe kubibona gutyo no kubyumva gutyo, nubwo kubivuga mu magambo byoroshye kurusha experience. Sinzi niba ari ikindi mwumva twakongeraho kuri iki kibazo. Twarimo tugerageza kubihuza n'ubuzima bwacu. Ikindi babajije ngo mbese abantu b'abanyamyuka no mu kirere twari twabivuzeho, wenda dushatse kongera kubibona neza ushobora gusoma nko mu gitabo cya Daniel kubonamo example imwe mu bice 10 ku murongo wa 12. Reka mbasomere ibintu Mikayeli yabwiye Gaburiyeli yabwiye Daniel ubwo yaramaze iminsi asenga. Wahera karambwira ati witinya Daniel, uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye. Daniel yari amaze iminsi 21 asenga. Marayika aramubwira ngo ku munsi wa mbere ijuru ryaramwohereje cyangwa se Imana yaramwohereje kugira ngo amuzanire igisubizo. Ariko amara iminsi 21 ngo ariko umutware w'ubwami bw'Ubuperesi amara iminsi 21 ambuza. Nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara ntinda mu bami b'Ubuperesi. Nuko none nzanywe no kugusobanurira ibizaba ku bantu bawe mu minsi y'imperuka, kuko ibyo weretswe ari iby'igihe kizaza. Urumva iki gihe isi yari iri munsi y'ubutware bw'ubwami bw'Umedo-Persian, abami b'Abaperesi n'Abamedi, kuko nibo bakurikiye ubwami bwa Babiloni. Nubwo mu isi tubona ngo ni Babiloni irimo iyobora cyangwa se n'Ubuperesi burimo buyobora, mu by'ukuri mu buryo bw'umwuka na Satani aba yarenjinga ku buryo ubwo bwami nyine bw'executinga cyangwa se buba agent y'ibikorwa bya Satani, ku buryo usanga Satani ashaka kugira influence nini cyane kugira ngo akoreshe aho ngaho. Rero muri icyo gihe byari binakomeye mu isezerano rya kera, kubera ko Satani uburyo yatsinzwe n'uburyo yabaye disarmed byari bitarabaho. Urumva ko Imana yashoboraga kumva isengesho ry'umuntu ikamusubiza, ariko marayika agatinda mu nzira arimo arwana n'abadayimoni bo mu kirere kugira ngo bamugezeho igisubizo. So aba rero yavuze ngo ni umutware w'ubwami bw'Ubuperesi. Iyo asoza aramubwira ngo ngiye gusubirayo, ngo hanyuma ngo nimara kugenda, umurongo wa 20, dore ubu ngiye gusubirayo kurwana n'umwami w'Ubuperesi, nimara kugenda umwami w'Ubugiriki arahera kwazi. Murabibona muri Bibiliya no mu mateka yuko nyuma ya Medo-Persian hajeho ubwami bw'Ubugiriki buza gusimburwa n'ubwami bw'Abaroma. Nk'uko ku isi byagendaga no mu isi y'umwuka, Satani yari afite nyine purpose, yari afite umugambi, yari afite plan y'uburyo yarenjinga kugira ngo n'ubwo bwami nabwo busohoze ubushake bwe. Wenda byose byarasohozaga kubera ko nk'uko Imana yifuza gukorera mu batware n'abayobozi b'igihugu kugira ngo igihugu cy'Imana yifuza kuri icyo gihugu cyangwa no kugirira abantu neza bigende neza, na Satani nawe abababonamo nk'uburyo ashobora guheraho y'influencinga. Niyo mpamvu agira bavuga ngo hari umwami uri physical, ariko no mu buryo bw'umwuka there is a spirit igavaninga ibyo bintu ku buryo arwana. Ariko indi nkuru nziza abakristo benshi tutajya tumenya nuko uko ibintu byari bimeze mu isezerano rya kera atari ko bikimeze uyu munsi. Dufite umugisha ukomeye w'ibintu byabereye ku musaraba, ni gake cyane tujya tugerageza kubitekereza. Yesu amaze gutsinda, amaze gupfa ku musaraba, amaze gupfa ku musaraba yarwanye urugamba, kandi urugamba yarwanye yararutsinze. Iyo dusomye mu Bakolosayi ibice 2 umurongo wa 15, hari ikintu yakoze kuri aba bami n'abatware n'abafite ubushobozi bino bakoraga byo guhagarika ibisubizo by'amasengesho n'ibindi bintu byinshi. Bakolosayi 2:15 kugira ngo tube clear kuri iki kintu. Ndumva ari ikintu cy'ingenzi cyane ko tukibaho clear. Bakolosayi 2:15 kapusome duhere ku murongo displaying ahangaha, duhere ku murongo wa 14 n'uwa 15. Kadere 13. Kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakirwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu. Itangiye kuvuga ibintu Yesu yakoze mbere yuko azuka. Kutubabarira ibicumuro byacu
igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba. Kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi, ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba we. Umurongo wa 15 reka tuwusome no mu zindi versions kugira ngo twumve uko translation imeze. Niba n'ufite igifaransa cyangwa icyongereza turebere. Bityo Imana yanyaze, bivuga ukuntu hano batubwiye, sinzi niba mubibona kuri screen. Bityo Imana yanyaze bya binyabutware na bya binyabushobozi, ibikoza isoni ku mugaragaro, yerekana ko Kristo abitsinze burundu. Arimo aravuga the powers and the principalities. Sinzi niba umuntu ufite icyongereza cyangwa igifaransa ngo adufashe. Dusome uyu murongo wa 15, Abakolosayi ibice 2. Ese niba ufite yewe mfite n'ikinyarwanda. Mbonye igifaransa hano Louisego iravuga ngo il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrés publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Dépouiller bivuga iki? Abazi igifaransa kandi isomero icyongereza. Kansoma icyongereza muri King James version, Abakolosayi ibice 2 ku murongo wa 15. Byari kuba byiza iyo tuba displaying hariya ariko ntabwo mfiteho access. Colossians chapter 2 verse 15 aravuga ngo and having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them. Ariko nibutse yuko byose bifite ahangaha. Nkunda version ya amplified version, hari igihe iduhereza ibisobanuro byinshi cy'ibyo iri jambo bivuge. Spoiling ndimo ndabyumva, ariko spoiling mundi ni nk'uko wagiye ku rugamba hanyuma ibintu wabonyeyo ukabisahura ukabizana. Iyo ni spoiling nk'iminyago mu Kinyarwanda. Reba uko amplified ibivuga, murebe hano kuri screen niba muhabona. Yes, haranditse ngo when he had disarmed the rulers and authorities, those supernatural forces of evil operating against us, as he made a public example of them, exhibiting them as captives in his triumphal procession, having triumphed over them through the cross. Ikintu Yesu yakoze kuri aba banyabutware n'abafite ubushobozi ku musaraba, yakoze icyo bita désarmement. Disarm. To disarm ni ukuvuga ngo ufashe umuntu ufite intwaro urazimwambuye ku ngufu, asigara ari umuntu wafunze kuri comment kuri message afungure ari igihe umuntu adashaka kuvuga agashaka gushyiraho comment just nahafunze ntabwo nabizi ko nahafunze. Okay, harafunguye rwose, ushobora kwanda chat ukachatinga. Okay, sawa. Narimo mvuga icyo iri jambo rishatse gusobanura ni disarm. Ira désarmer. Disarmament rero ni ukufata ingabo zarwanaga ukazambura intwaro ku ngufu zigasigara zidafite intwaro. Nguko uko rero abafite ubutware n'abafite ubushobozi bo mu kirere basigaye bameze. Barahari yego, bariho ntabwo Yesu yabishe, ariko yabambuye intwaro. Bimwe byo kuvuga ngo marayika azanye igisubizo avuye mu ijuru, ngo none atinze iminsi 21, don't think ko uyu munsi bishoboka in the New Testament. Ntabwo byishoboka. Yesu yamaze kubatsinda, yamaze kubambura intwaro, abivuga hejuru kubw'umusaraba we. Yesu ni umwami. Imana yivuze directly, we have a direct access. Ntabwo tukirwana, ntabwo izi ntambara abamarayika barwanaga. Gaburiyeli habuze gatoya ngo bamuneshe, Mikayeli aramutabara. Niko yabwiye Daniel mu bice 10 amwe twasomye murongo wa 12. Rero ni icyo ngicyo twumvishije. Abatware bariho n'abafite ubushobozi, ariko nta ntwaro bafite.
zo kurwana n'ubushake bw'Imana ku buzima bwacu. Ndumva ari ikintu dukwiriye no kunezererwa tukanishimira ko twebwe twabayeho mu isezerano rishyashya. Ndumva rero ikibazo cya mbere n'icya kabiri byumvikana. Safa kansome commentaire Ernest yanditse amen. No ni Diane amen. Turanezerewe rwose, njyewe ibi bintu biranshimisha iyo nsomye ko Yesu yakoze dezarmoma akabambura ubutware. Ubu ari kujya usenga iminsi 3 ntumenye niba hari igisubizo kiri buze cyangwa niba abo badayimoni bagihagaritse. Ubu rwose umwami Yesu ngo yaraba disaminze, ubundi intambara basigaye ni intambara y'ikinyoma nk'uko turi buze kubireba. Dusome noneho rero batubwiye, niba nta wundi muntu ushaka kugira comment atanga, ngira umuntu nigana ijambo ushaka kugira ikintu uvuga, ufite ushyiraho microphone just cyangwa ikibazo cyangwa igitekerezo. Ikibazo cya gatatu kirimo kiravuga ngo what is Satan trying to do us? Satani ni icyo agerageza kudukorera. Petero wa mbere ibice 5:8. Diane niba afite ya Bibiliya ashobora kudusomera. Ikibazo kirabaza ngo ni iki Satani agerageza kudukorera. Dusome 8 n'umurongo wa 9 batubwiye ngo ni iki, ngo ni iyihe attitude cyangwa se ni iyihe myitwarire tukwiriye kugira kuri Satani. Petero wa mbere ibice 5:8. 5:8 haravuga ngo mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo aconshomera. Petero wa mbere ibice 5:8. Yego, umurongo wa 9. Umurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Amen. Reka dusome no mu cyongereza twumve icyo bishatse kuvuga, kugira ngo twumve neza the right understanding. Avuga ngo umunani yavuze ngo be sober, well balanced and self disciplined. Ikinyarwanda yavuze ngo twirinde ibisindisha, ariko nyine ni ukuba sober. Sinzi ukuntu babivuga mu bundi buryo. Kuba sober nyine ni ukuba uri tayari mu mutwe, utari under influence y'ikintu icyo ari cyo cyose, cyane cyane alcohol, ibisindisha n'ibindi bintu. Ariko the point hano ntabwo ari ibijyanye n'inzoga, ahubwo ni ibijyanye no kuba sober minded. Ni ukuvuga ko dufite umutwe nyine tumeze neza, dutekereza neza, tutari influence. Soyez sobre, niko mu Gifaransa bavuze. Veillez, mube maso, be alert and sober and cautious at all times. Ni ukuvuga ngo igihe cyose mu mutwe wawe uri sober, uri balanced, uri disciplined, uri maso. Ni ukuvuga nyine utarangariye mu bindi bintu kandi witeguye igihe cyose. Nicyo arimo avuga. Impamvu tugomba kuba gutya akavuga ngo umwanzi wanyu Satani ngo yivuga ashaka uwo yaconshomera, niko twasomye mu Kinyarwanda niba nibuka neza. Avuze mu Cyongereza ngo your enemy, that enemy of yours, the devil, prowls like a roaring lion, fiercely and hungry, seeking someone to devour. None hano baratubwira ngo ikibazo kirimo kiratubaza ngo ni iki Satani agerageza gushaka kudukorera, cyangwa se ni iki Satani arimo kugerageza gushaka kudukorera. Kurikije ibyo twasomye hejuru n'ibijyanye n'ibyo bibazo bindi, Satani icyo ashaka nyine ni ugutuma tutaba sober. Nyine arashaka ko turangara, nyine aduteza ibyo bintu, iyo myuka itandukanye. Nyine arifuza ko turangara kugira ngo abone uko abasha gukorera muri twe cyangwa abasha kudutwara imbaraga, kuko hano ijambo riratubwira ngo tube sober, nyine twe kuba dukomere, nyine twe kuba distrait, cyangwa tumenye mbese twirinde ibisindisha, tube maso, kuko we ntabwo asinziriye. Icyo ashaka hano, icyo aba ashaka kugerageza buri gihe ni ukuturangaza, tuma tutaba sober.
Yeah. Noneho bakatubaza ngo attitude uwizera akwiriye kugira ni iyihe? Ku murongo wa 9 nayo bayitubwiye ngire ngo bavuze ngo mumurwanye mushikamye, ariko iri jambo mumurwanye nkunda kurivugaho kubera ko kandi mufite kwizera gukomeye, kuko ni ijambo resist him. Resist rero ntabwo ari kuvuga ngo tuve aho turi tujye kumushaka hari tumwirukane, ahubwo tumuresiste, tumwimire, tumubuze. Résister lui avec une foi ferme, niko ndimo nsoma muri Louisego. Sachant que les mêmes souffrances sont imposées à votre frère dans le monde. Resist him, be firm in your faith against his attack, rooted, established, and immovable, knowing that the same experiences of suffering are being experienced by your brothers and sisters throughout the world. You do not suffer alone. No kuvuga ngo natwe rero tumwimire, tumubuze ibyo bitero ashaka kutugezaho cyangwa se iyo alliance ashaka guclaiminga, natwe tumwimire, tumupushing, tumubuze, kwe kumwemerera gukora ibyo ashaka. Nicyo arimo atubwira. Niko bavuze rero ngo tumwimire, tumuresiste, ngo ahubwo dushikame mu kwizera, kandi twibuke yuko ibyo duteza ari byo na bene data bose bari ku isi nabyo barimo banyuramo, ko atari twe twenyine dufite ibigeragezo. icyo nakongeraho ni ukongeraho nuko nyine iyo batubwira ngo attitude tukwiye kugira, ni ukwibuka ko nyine nubwo nyine aduteza ibyo ariko yaranesheje. Amen. Nacyo ni ikindi. Tukamenya ko nubwo ibyo byose biza ariko yaraneshejwe, so ntabwo yakagombye kutwentimida. Nta nubwo batubwira ngo twiruke, tumuhunge, twirukanke, tuve mu mwanya wacu, ahubwo batubwira ngo tumuresiste, tumwimire. Hari ushaka kugira ikintu avuga cyangwa ikibazo cyangwa igitekerezo? Twari tugiri ku cyo babazaga kijyanye n'abanzi bacu, twamaze kubona yuko tutarwana n'abafite inyama n'amaraso, Abefeso ibice 6:2, ko dufite intambara, ariko ko ubuzima tubayemo atari urugamba turwana n'abafite inyama n'abafite amaraso cyangwa se n'ibiremwa muntu, ahubwo turwana n'abatware n'abami n'abategeka iki kirere. Ikindi tubonye nuko twabonye nuko nyine Satani yivuga nk'intare ashaka kugira uwo yaconshomera, bityo ko dukwiriye kuba maso, tugashikama mu kwizera, tukamwimira, tukamubuza, kandi nanone tukaba turi maso, tukirinda ibintu biturangaza n'ibintu bituma twibagirwa ko nyine turi muri iyi si kandi dufite n'umwanzi nawe uturwanya. Bityo rero tugashikama mu kwizera kandi tukibuka yuko na bene data bose dusangiye izo ntambara zo mu buryo bw'umwuka. Ni nka samari y'ibyo y'aka gace ka mbere tumaze kureba, bavuze ngo ni the invisible war. Hari umuntu ushaka kugira icyo yongeraho cyangwa ikibazo cyangwa igitekerezo? Hari ntawe. Hano hari agasamari bakoze bavuze ngo who is our enemy, bavuze ngo some think of Satan as a person from the comic strips dressed in red with horns and a tail. Ngo bamwe batekereza Satani nk'umuntu uri physique, nk'umuntu nyine nk'ikintu runaka gisa n'umutuku, gifite amahembe n'umurizo, kwa kuri nyine abantu bajya bamushushanya. Ngo Satan himself is probably the author of these ideas because the Bible presents him in a very different light. Ngo Satani ubwe ashobora kuba ari we uzana iyo bitekerereza akayishyira mu bantu kugira ngo ariko bamwumva cyangwa se bamutekereza, ngo kubera ko Bibiliya imugaragaza mu buryo butandukanye n'ubwo ngubwo abantu bamutekerezamo. Satan as well as his followers, the demons, are fallen angels. Satani n'abigishwa be cyangwa se n'abambari be ari bo badayimoni cyangwa se abamarayika baciriweho iteka baciwe, ni abamarayika nyine bose. Satani n'abadayimoni be ni abamarayika, ni imyuka. Satan was a cherubim, perfect and beautiful, and until he rebelled against God. So ntabwo turuze kusubiramo ko Satani yari umukerubi, yari umumarayika, yari utunganye kugeza igihe yigomekeye ku Mana. Ngo since that time he has been declared enemy of God and his people. Guhera icyo gihe
yigomekaga nk'uko tubisoma muri Ezekiyeli 28 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15 agaragazwa nk'umwanzi w'Imana n'abantu bayo. Ni uko nguko mu magambo makeya nyine Satani agaragazwa. Ntabwo uzamubona agenda mu muhanda afite umurizo n'amahembe. Ntekereza ko ariyo idea iri aha ngaha. So tugiye kuri part ya kabiri iravuga ngo the enemy's tactics, ni ukuvuga the enemy's tactics. Satan uses different tactics depending on the person or the situation. Sometimes he works openly through occult practices like witchcraft and magic. Often, however, he's more subtle, making it harder to detect his influence. The more we know about his tactics, the better we will be able to resist him. Satani akoresha amayeri menshi, rimwe na rimwe ashingiye ku muntu agiye kuatakinga cyangwa se na situation hari. Rimwe na rimwe akora ku mugaragaro, nko mu bikorwa by'ubupfumu, mu bikorwa by'ubumaji, mu bikorwa nyine byindi byo guterekera n'ibindi. Ikindi gihe nyine agakora mu buryo bw'uburyarya, yihisha ku buryo udashobora no gupfa kumenya ko hari influence afite. Ko rero turushaho kumenya nyine ayo mayeri ye n'uburyo tumenya imikorere ye, nabyo binadufasha n'uburyo bwo kumuresistinga cyangwa se kumwimira cyangwa kumurwanya. So ikibazo cya kane rero kirimo kirabaza ngo, kiratubwira ngo dusome Deuteronomy ibice 10 umurongo wa 12, n'ubwo gutegeka kwa kabiri ibice 18 umurongo wa 10 kugeza kwa 12, ngo niki hatubwira ku bijyanye na divination. Divination ni ikinyarwanda babyita gushikisha, mbese ni nko guhanuza cyangwa se gusaba gusobanurirwa n'imbaraga ziri spiritual ibintu runaka, nko guhanuza ariko mu buryo atari uguhanuzi bwa prophesying, ahubwo gutisha inama, kwiyambaza, kwitabaza uburyo bw'imyuka n'abadayimoni. Abwo rero mu kinyarwanda babyita ubushitsi, witchcraft. Witchcraft ni ubupfumu nyine, casting spells n'ibindi. Ni iki Bibiliya ivuga kuri ibyo bintu cyangwa se iyo mikorere, izo practices? Kadusome Deuteronomy ibice 18 umurongo wa 10 kugeza kwa 12, niba ari umuntu ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda. Gutegeka kwa kabiri ibice 18 umurongo wa 10 kugeza kwa 12. Ikibazo kirimo kirabaza ngo ni iki Bibiliya ivuga kuri iyo mico itandukanye cyangwa se iyo mikorere, iyo migirire itandukanye ivugwa mu gutegeka kwa kabiri ibice 18 umurongo wa 10 kugeza kwa 12. cumi n'umunani ku murongo wa 10 handitse, muri mwe ntihazaboneke ucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro, cyangwa ukora iby'ubupfumu, cyangwa uragurisha ibicu, cyangwa umupfumu, cyangwa umurozi, cyangwa umwambuzi, cyangwa ushikisha, cyangwa uragurira abantu ibizababaho, cyangwa umushitsi. Kuko ukora ibyo wese ari ikizira, Uwiteka yanga urunuka, kandi ibyo bizira nibyo bitumye Uwiteka Imana yawe izirukana ayo mahanga imbere yawe. Amen. Dusome no mu zindi ndimi, wenda dusome nako mu bundi buvugurura amategeko mu Bibiliya y'ijambo ry'Imana 12 umurongo wa 10 kwa 12 haravuga ngo ibice 10 ni ibice bingahera? Ibice 18. Sorry, ivugurura amategeko ibice 18 umurongo wa 10 kugeza kwa 12. Nshaka gusoma mu yindi version y'Ikinyarwanda tukumva. Haravuga ngo ndabidisiplayinze hano, ntihakagire uwo muri mwe utwika umuhungu we. Ndayongeye tubigereranya, ucisha umuhungu we. Hano bishatse kuvuga utwika umuhungu we cyangwa umukobwa weho igitambo cy'ikigirwamana.
kuvuga ngo gucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro bishatse kuvuga gutwika umuhungu wawe cyangwa se umukobwa wawe nk'igitambo cy'ikigirwamana. Icya kabiri, ntihakagire umupfumu cyangwa umucunnyi cyangwa umunyabugenge. Navuze ngo ntihakagire ukora iby'ubupfumu cyangwa uragurisha ibicu cyangwa umupfumu cyangwa umurozi cyangwa uterekera abazimu cyangwa umushitsi w'uburyo bwose uba muri mwe. Ndagerageza tubyumve. 12, uhoraho Imana yanyu yanga urunuka abakorera batyo ibyo bizira. Abakora batyo ibyo bizira nibyo bitumye agiye kwirukana ayo mahanga mukayazungura. Izi practices dusa naho nyine ziri kansome mu cyongereza twumve wagira ngo ni ibintu nyine biri aho tudahuriye nabyo. There shall not be found among you anyone who makes his son or daughter pass through the fire as a sacrifice. Ukanyura mu muriro nk'uburyo bw'igitambo. No one uses divination or fortune telling. Hano nibyo twabonye hano. Divination ni ukwiyambaza abazimu cyangwa imbaraga zo mu ijuru cyangwa se ubushitsi nk'uko hano babivuze cyangwa se babyise kuragurisha ibicu. Fortune telling ni umuntu ushobora kukubwira ngo uzakira cyangwa ntuzakira, uzatunga imodoka yawe ya mbere ryari, uzagura inzu yawe ya mbere ryari, bizagenda biti. Ashobora gukoresha umutwe we, ashobora kubikora akoresheje inzuzi, akoresheje kukureba mu biganza, akoresheje kugendera ku gihe wavukiye, akoresheje n'ibindi bintu byinshi cyane. Muri iki gihe ho bisigaye biri modern, ntabwo ujya kureba umushyitsi ngo kuzanira umuzimu. But it is very dangerous nyine ko tubifite cyane no mu buryo buri modern. Cyangwa se ngo who practices witchcraft, who interprets omen or a sorcerer, or one who casts a charm or a spell, a medium or a spiritist or a necromancer who seeks the dead. Ujya kubaza abapfu. For everyone who does these things is utterly repulsive to the Lord, and because of this detestable practices, the Lord your God is driving them out for you. None ikibazo kirimo kirabaza ngo ni iki Bibiliya ivuga kuri iyi mico y'ubupfumu no kuraguza no gukora ibi bintu byose tuvuze aha ngaha? What does the Bible teach about this? Ni iki Bibiliya ivuga kuri ibi bintu tumaze gusoma? Niba mwakurikiye murahari? mbwira ko Bibiliya itabyemera dukurikije verse tumaze gusoma. Ntago Bibiliya nyine yemera ko tujya kuraguza cyangwa gukora ibyo byose, kuko nyine Uwiteka aravuga ko bidakwiriye, ni ikizira imbere y'Uwiteka. Ahubwo hano mise nibaza ikibazo, wenda sinzi niba naba nihuse, kumwe nk'abantu bagiye gushaka abahanuzi ngo bababwire wenda ibintu bari gucamo cyangwa bababwire nyine ibijyanye na prosperity ko abantu babishaka cyane. Urabyo si ukuraguza, nubwo babaza abantu bitwa ngo ni abahanuzi b'Imana. Hano wenda bavuga witchcraft, bakavuga nyine ababikora muri monde y'umwijima, n'abitwa ko bakije bo mu itorero kwa umuntu akava atavuga ngo tujye gusenga ngo ngiye kumubaza ibi n'ibi n'ibi ngo Imana iravuga iki. Byo si ukuraguza. Twumva icyo n'abandi nabo babitekerezaho. Diane, good question kabisa. Icyo kibazo twese turashyigira, ariko cyane cyane biterwa n'amatorero twagiye tubamo. Agenda bizi twajyaga gusenga ahantu wavayo ngo utumvishije ko Imana yavuze batahanuye, Imana ibabwire ngo bana banjye ndabishimiye, bana banjye iki, mugataha mwumva mwe ikintu mubuze. So hariho n'ababa ngo vuga Mana, ngo Mana vuga hanura, bikagera igihe havuga ati noneho njya ngo baragira ngo naguye, akabyikanira agahanura. Bana banjye ndabakunda, ndamanutse, nari ndi kumwe namwe,
noneho agahanura wowe Imana izakugirira neza, izagukorera ibi gutyo. So rero mbona rimwe na rimwe hariho n'abajya gusenga ngo bumve icyo Imana ibavuga. Wavaye ngo ngo Imana se ngo irabivugaho iki? Yaba yakuvuzeho ibyiza rero ukavayo wishimye cyane. So usanga nabyo byarafashe ishusho y'ubupfumu kabisa. Byafashe ishusho y'ubupfumu kuko ni kimwe no kujya kuraguza. Okay. Abandi barabitekerezaho iki? Ndabona Edison nawe yabajije ikibazo na horoscope ngo byo sugu Kinyarwanda yanditse musimbizi rero sugucishisha. Adeline sinzi yaragiye kugira ikintu avuga. Oya, nanjye ni ikibazo nibaza kuko hari nk'abantu urugero tuba tubona umuntu akaba nta kintu na kimwe yakora, cyaba bizinesi, cyaba urugendo, cyaba ikintu cyose, intambwe yose aba agiye gukora atabajije umukozi w'Imana. Ushobora kubwira umuntu mugafatanya gusenga, ariko sinzi niba uwo muntu buri gihe aba afite ikintu Imana imwereka buri munsi ibintu ku bantu uko baje kumureba, cyangwa hari igihe umuntu ageraho makinga his mind ibyo bintu bitewe n'uko abyumva. Sinzi. Mu by'ukuri wenda njyewe uko mbitekereza mpereye ku cyo Madiane yavuze, kuvuga yuko nyine bano bantu bajya kuraguza bagira gute, ikibazo spirit iri behind is the same. Spirit iri behind ni imwe. Ni nk'uko umuntu ashobora kwifuza ubutunzi, prosperity, umwe akajya gushaka umupfumu, undi ajya gushaka umupasiteri. The spirit behind is the same, motive ni imwe, inzira bakoresheje wenda zishobora kuba zitandukanye, ariko icyo bose bakoreramo ni ikibadrivinga kimwe. Ikibazo gikomeye ibyo bintu, iyo practice iva hehe ko tutayibona muri Bibiliya? Icyakoze mu isezerano rya kera Imana yabere yashyizeho uburyo bwo kugira ngo ivugane n'abantu bayo binyuze mu bahanuzi. Noneho akaba ari mediums. Mediums ni abantu bahagarara hagati y'abantu n'Imana, bakaba bahuza, bashobora guhuza umuntu n'Imana, Imana ikaba yabwira abantu icyo yifuza ikoresheje mediums, mediatorial system. Mediatorial system y'isezerano rya kera byanyuraga mu batambyi, mu barewi, ndetse Imana ubwayo yari yarashyizeho uburyo bakoreshaga, yaba ari gukoresha efodi, yaba ari gukoresha ubundi buryo kugira ngo Imana ibabwire uko Dawidi yajyaga kugisha inama, uko abandi bantu byagendaga. Ariko iyo dusomye mu isezerano rishya, ko dusomye mu Baheburayo igice cya mbere ku murongo wa mbere, wumva ukuntu umwanditsi w'Abaheburayo atangira contrastinga, avuga itandukaniro ry'ibihe bya kera n'ubu ngubu. Haravuga mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere ngo kera Imana yavuganiye na ba sogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi kandi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje. Mediatorial system ntabwo Imana yigeze igena ko kugira ngo ibonane n'abantu bizanyura mu gice runaka cy'abantu. Memu n'abarewi uburyo bavutse, it was not the perfect will of God nk'uko yabyifuzaga. Abo nk'uko mubyibuka, Abisiraheli bari baratoranyijwe kugira ngo bazabe the kingdom of priests, ubwoko bw'abami n'abatambyi, bashobora kwitambira ibitambo ubwabo imbere y'Imana. Iyo niyo yari practice uhereye mbere y'uko amategeko azaho. Uhereye kuri Abeli yitambiye igitambo bwe, ntigeze ajya gushaka umutambyi wo kujya kukimutambira. Ugeze kuri ba Aburahamu, ugeze kuri Yakobo, ugeze kuri ba Isaka, buri wese ashaka kugira ngo atambe igitambo imbere y'Imana yashobora kubikora individual. Ni nako byagenze. Hanyuma bamaze kwambuka inyanja itukura, muribuka yuko Mose yazamutse akajya kubonana n'Imana, kuko Imana yari yabahamagaye kugira ngo bazabe ubwoko bw'abami n'abatambyi. Icyo gihe Mose amaze kubonana, agiye aratinda. Amaze gutinda, Abisiraheli babwira Aroni ati wa Mose umuntu w'Imana twaramubuze.
none rero reka twiremere ikindi gishushanyo. Bamusaba kubakorera igishushanyo cy'ikimasa, afata impeta zabo n'ibindi bari bambaye jewelries, abaremera ikimasa, barakiramya ati iki niyo mana yavuye yatuvanye muri Isiraheli. Mose aramanuka bikubise amaso, azabiranywa n'uburakari, arangije n'amategeko yari afite n'ibisate birameneka. Hanyuma rero Imana yarabahannye uhereye icyo gihe. Imana yarabahannye uhereye icyo gihe, hasigara abantu bo mu bwoko bw'Abalewi nibo batari bigeze bifatanya n'abandi mu kuramya icyo gishushanyo. Ubundi bivuga nyine buryo buri general, ntabwo turi bujye muri izo scriptures. Niho baherewe isezerano kuhereye icyo gihe ari bo bazaba abakozi b'Imana mu buryo bwo kuministeringa ku Mana hagati yabo, between them, no hagati y'Abisiraheli. Ariko ntabwo tubona uwo muhamagaro mbere y'uko icyo gikorwa kiza kubaho. Rero noneho bigeze mu isezerano rishyashya, Imana ibimakinga clear. Yaremye ubwoko bw'abami n'abatambyi. We are the kingdom of priests. Twese buri wese individually he can offer his own sacrifice without through any other mediator cyangwa se uwundi muntu. Iyi systeme yabihaye Imana n'abarayiki, iyi systeme, the clergy system, the system y'abakozi b'Imana n'abandi batari abakozi b'Imana, iyi ni satanic. Ibi ni systeme ya Satani. It's sorry to say so, but that is the truth. Kuko Bibiliya iravuga ngo hariho umuhuza umwe w'abantu n'Imana, ngo nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. There is no other mediator between man and God. So ni gute noneho ujya kuvugana n'Imana ukajya kwiyambaza uwo muntu? Kubera ko bitworohera mu bupfumu, ntabwo dushaka gukora ibyo Imana ishaka. Icyo Imana ishaka nuko dusoma ijambo ryayo tukumva ivugana natwe individual, reka twadressinga, tugatega amatwi icyo tubwira mu mitima yacu by our spirit, through the Holy Spirit. Imana ikavugana natwe binyuze mu Mwuka Wera, binyuze mu ijambo ryayo. Ariko kubera ko twe tutabishaka, turashaka kurema shortcut. Kuko mbere yuko dukizwa twa twaramenyereye kujya ku mupfumu agatera inzuzi akabitubwira. None rero njye kwiherera nsenge, soma ijambo ry'Imana numva icyo Imana ivugana nanjye, ntabwo mbishaka, ndashaka kujya kureba umuntu w'inyama n'amaraso, ambwire straight forward nigendere. Ku by'ukuri ibyo ni ugupfumura. Niyo mpamvu muzajye kanyarira niba mwaragiye. Haba hari abantu bariyo bakora uwo murimo gusa, babyuka mu gitondo bakajya bategereje abantu baza gusenga kugira ngo babahanurire, babasange, bababwire ibintu bitandukanye. Haba harafashe uwo mwuga w'ubupfumu. Ntabwo ibyo bintu tubifite in the New Testament, not in the ministry of the New Testament. Imana irifuza kuvugana natwe kugira ngo igirane relationship natwe personally, not through any other mediator. Niyo mpamvu yaduhaye Umwuka Wera, tubashe kumutega amatwi, tubashe kumva icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Naho yagiye ikoresha cyangwa se ishobora gukoresha impano zitandukanye z'abantu. It is for the purpose of the building up of the believers. Ni kubw'inyungu z'itorero. Izo mpano zose zikorera zigamije inyungu z'itorero, not selfish desires. Ntabwo ari inyungu z'umuntu ku giti cye. We don't see it in the New Testament anyway. Ntabwo tubibona rwose aho umuntu ajya kubaza Paulo cyangwa Petero cyangwa abandi ngo Imana izampa inzu cyangwa ntizayimpa, bizagende gutya cyangwa ntibizagende. Ntibyigeze bibaho, na Yesu ntigeze abikora. Icyo tubonamo abahanuzi bakoraga kwari ukwadressinga the church, message Imana ifitiye itorero kugira ngo bose bungurane. Kuko Imana zigenda zikora for the purpose of the church, ntabwo ari izo gukoresha kugira ngo tubone selfish desires, tujye muri divination, tuve mu bupfumu bwo gukoresha abiyambaza Satani tujye gukoresha abiyambaza Imana. Rwose ibyo bintu nabyo navuga yuko ari ubupfumu. It's unfortunate ko ari byo byeze, ariko rwose it's not biblical. Niyo mpamvu tuvuga yuko nabyo atari byo. Wenda nongeyeho icyo ngicyo kugira ngo n'abandi nabo bavuge. Sinzi niba mujya kuri Facebook mukabona ibyo bintu byitwa horoscope, mukabona ibintu by'ama application bivuga ngo when will you die, ngo uzapfa ryari, ngo niki kizakwica. Ukabona umuntu w'umukristo rwose yasharinze ngo hari applications za divination abantu bakora, ukagishyiramo ukagikirika kikakwereka ngo kanaka runaka you will die ku itariki zingahe z'uku kwezi, ngo yazize iki, ngo ibyishimo byinshi ngiki. Someone makes joke about it. Mu by'ukuri bene data, ibi ni ubupfumu buje mu buryo buri modern. Kuki ujya kubaza horoscope about your tomorrow? This is the fear. Kandi ubwoba bene data ntabwo bukomoka ku Mana, bukomoka kuri Satani. It's lack of faith. Twizere iby'Imana yatubwiye. Kubera iki wifuza kumenya niba ejo bizagenda bite, nzicwa n'iki?
ujya kubona kuri Facebook umuntu yanditse ngo reason of death ngo accident. Sinzi niba mujya mubona njyewe izo applications ndazibona nyine nkabona nk'umuntu nzi nkabona yagishira inzira kigiyemo ngo faces, mujya mubibona ama application ngo all my face, ukabona umuntu yafashe iki application ngo arashaka kwimara amatsiko yo kugira ngo amenye ngo nasaza saba se gute, ukabona isura yanjye bayishizemo inkanyari. I'm joking about this is horoscope. Ibi bintu ni bibi bene data, ibintu bya forwarding. Hari umwarimu dukorana muri kaminuza, aho ukora ibintu bimeze nk'ubupfumu nawe, unfortunately nyine numva abantu babaseka, araza akakureba mu biganza, babyita palm reading. Palm reading nayo n'ubwoko bw'ubupfumu aho umuntu ashobora kuguhanurira akoresheje kureba mu biganza byawe n'imirongo irimo n'uko iteye n'ibiki. Abantu ugasanga muriho barimo baramubaza ibyo bintu, hakakubwira yuko ngo psychological bene data. Ibi bintu birisha abantu nyine n'uburyo buri modern bwo kwa attracting attention yacu kugira ngo bibane ku Mana, bibane ku Mwuka Wera, butwambure security. Umuntu araza sinzi ngo ndashaka kureba ukuntu face yanjye nisaza izabimeze. Ibyo nabyo ni ubupfumu. We need to repent about this. Ni bibi, nibyo byaza yoga byateye aho umuntu agerageza kwiyumvamo ngo akivumburamo ikindi kintu ngo muri we harimo imbwa mbi n'imbwa nziza, aragerageza gutega amatwi akora za meditation zidafingiye ku ijambo ry'Imana. Hari ubwoko bw'ubupfumu na divination biteye ubwoba. I Burayi ho rero hari ibyo bita spiritual guide. Hari ama sessions bajya bakora bayita ko ari psychologique, ngo afasha abantu nyine kurushaho kwimenya ngo no kurushaho kumenya uko ateye, ngo kuburyo ashobora ku interactinga n'abamarayika. Noneho rero aba psychologist nibo bita ngo spiritist n'abo bantu bitwa ko ari aba psychologist. Najyaga mbabona baza gukoresha ama conferences n'abana batoya b'abazungu, noneho nyine ngo kuburyo ushobora kuconnectinga n'umumarayika wawe, ukajya utega amatwi umutima wawe, ukabasha kumva amajwi and so forth. Bamwe mu batanze ubuhamya bwavuye muri ibyo bintu ewana, kuva icyo gihe batangiye kubaho ubuzima bw'ubwoba, bw'amahoro, bwo kurota ibintu bibi, guhora bafite ubwoba, abandi bagira depression, bakwiyahura, ariko bikorwa mu buryo buri modern udashobora kwibaza. That's why we have to be careful n'uburyo dukoresha ibintu byose tubona byaje. Niba ubona ari ibintu bishaka kukubwira niba ufite amahirwe mu buzima cyangwa utayafite, niba uzapfa cyangwa utazapfa, niba uzaba umeze ute bijyanye n'ejo, ibyo byose ni bya curiosity bishingiye kuri ubwo bupfumu no kugira ubwoba bw'ubuzima. So I think we need to be careful about it, kandi duhura nabyo umunsi ku munsi, tukabikora as if we are joking but we are not really joking, kubera yuko ntabwo tubasha ku exercising our spirit. Bivuze byinshi, sorry, ariko nagira ngo numve nyine n'icyo abandi bavugaho. Yes, Kamanzi. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Njye ntabwo numva abandi bagiye babivugaho bihagije, ahubwo cyane cyane kuri icyo kintu wari urangirizaho nyine uburyo cyitwa aba careful. Numva yuko umuti kuri ibyo bintu byose mu gihe naho umwanya ijambo ry'Imana mu buzima bwanjye, kuko hari ubushake bw'Imana buragaragara, buri clear mu ijambo ryayo. Nibaza yuko binyuze muri ubu buzima bwacu bwo mu gusoma ijambo ry'Imana no gusenga, Imana iratuyobora, hakabaho that clarity, ndetse no mu in a different given situation byo nshobora kuba nanyuramo. Nibaza ko ibyo byose igihe cyose hatariho guha attention ijambo ry'Imana, nibaza yuko always hazabaho ibyo bintu nk'ibyo ngibyo by'ubuyobe, cyangwa kumva hari ahandi hantu nashakira kumenya ubushake bw'Imana cyangwa icyo nkwiriye gukora. Nibaza ko niyo mpamvu Imana yaduhaye ijambo ryayo. Sinzi niba mwibuka muri study ya mbere aho ngira ngo ni step ya 6, sinzi niba mwibuka, ariko harimo statement aho bavuga impamvu Imana yaduhaye Bibiliya. Nyine aho turi mu gihe hariho inyigisho zitandukanye, hari ibyo bintu byose, ariko uburyo bwonyine, umuti wonyine, ni igihe ngize uyu mwanya
mpaye ijambo ry'Imana mu buzima bwanjye, yaba mu muryango, as a family, on personal level, yaba nk'uko nguka za community, new generation community, guhura gutya, tukagira uyu mwanya turana za community, guterana umwete, gufashanya mu ijambo ry'Imana, nibaza ko ibyo nibyo bizaturinda ibyo byose. Nicyo nagira ngo nongereho. Murakoze. Thank you. Hari ushaka kugira icyo avuga? Ndumva turi clear hari ubwo twese. Nashaka kubaza hari churches zimwe aho usanga members bazo badashobora gufata icyemezo cyo gushaka umukobwa cyangwa se umukobwa kwemera umusore batabanje konsulta pasiteri, agafata igihe cyo gusenga ngo arabaza Imana aragira gute. Ibyo byo ko twebwe Kristo nta bariyeri ihari itubuza kuba twamwegera akaba ari utubwira. Ubu turi muri cya gihe cyaho umuntu abicisha mu wundi akaba ari gufatira icyemezo. Ibyo byo ubwo ntabwo wavuga ko bifite kandi y'ubupfumu. Ntekereza ko wenda ntitwajya mbere nka Trump ngo I don't want to go in specifics, ariko nicyo Kamanzi asorejeho kijyanye no kugira Bibiliya authority. Kugira Bibiliya authority ntabwo kugisha inama ari bibi, kuba wagisha inama umubyeyi, kuba wagisha inama umuntu utekereza yuko wenda hari icyo yakungura mu buzima, ibyo ngibyo ntabwo ari bibi rwose. I don't think ko hari ikibazo, ariko kumva yuko Imana izavuganira nawe binyuze mu muhanuzi, already wagiye mu Baheburayo igice cya 1 wasubiye kera. Turi mu isezerano rishyashya, Imana yaduhaye umwuka wera kugira ngo tumenye, twumve ibyo Imana itubwira mu ijambo ryayo, dusobanurire, yaduhishurire. Si bivuze ko utagisha inama, ariko ntabwo uwo muntu ari authority. Mwese uwo muntu urugo nirukunanira uzasubirayo umbwire ngo ko wari wambwiye gutya na gutya, none ko bitameze gutya na gutya na gutya. Ntabwo ati ntabwo wasenze bihagije, cyangwa se wasenze utizeye, cyangwa byagenze gutya. It's not a biblical practice. Wenda twebwe dufite hamwe na hamwe abapasiteri mu bindi bihugu bagira ababyeyi b'umuntu batabyemeye, ntibishoboka n'ibindi. Ibyo byose dushobora kubitekerezaho nko ku buryo bwo kugisha inama, ariko ntabwo ntekereza ko Bibiri twigisha ko kugira ngo umuntu ashaka agomba kujya kubanza kubaza pasiteri. Ntabwo ari byo. Si mundi mubaza iki? Usanga na kenshi ibyo tubaza atari n'ubushake bw'Imana zisaje. Abagira ngo tumubaze ngo ese urugo ngiye gushaka ruzambera amahoro. Actually iyo abantu bavuze ngo reka mbisengere, akenshi niyo mindset tuba dufite. Ntabwo ari ukuvuga ngo mbese Imana koko nicyo yifuza bizatuma ndushaho kugira ubushake bwayo mu muntu. Ni nko kuvuga ngo mbese uyu muntu ntabwo yiyoberanya, ntazambera umugabo mubi cyangwa ntazambera umugore mubi. Most of the time usanga ari byo twibaza. So rero Edison yavuze ngo twamusubije network yanze. Horoscope ni ugushikisha nayo. Irakubwira ngo niba waravutse mu kwezi kwa 10 ngo muri uku kwezi ngo bizakugendekera bityo. That is foretelling. Kuki arimo gushaka kubwira ibyejo hazaza se ni Imana? It's not right. Ibyo bintu biri wrong rwose 100%. Ni ikibazo gikomeye cyane. Muzabyumva ku maradiyo, ibiganiro, ibyo byose nyine abantu babifata for fun, ariko ntabwo ari byo. Twihute rero dusoze, amasaha yagiye already. Ubwo twari dusubije yuko nyine ibi byose Imana ibyanga, hari nayo mpamvu nyine ababikoraga yafashe icyemezo cyo kubirukana muri cya gihugu cy'isezerano ikagiha Abisiraheli. Kuko byose ni ibikorwa bya Satani bigamije kubika ubwoba. Divination is the practice of foretelling the future or hidden knowledge through magical omens. Diviners or psychics use things like horoscopes, cards, etc. at the time they claim to be able to read minds. Nibyo nuba binasubije icyo Edison yabazaga. Divination nyine ni ugushikisha, ushobora gushikisha abapfumu, ba sogokuruza bawe, abapfuye, abadayimoni n'ibindi, cyangwa n'abamarayika, cyangwa se n'abatagatifu. Abo twita ko ari abantu bapfuye bafite intuzo nziza begereye Imana kuturusha, nabyo byose ni divination. Kubabaza ngo bakubwire uko ejo hazaza hameze, cyangwa ubwenge buhishwe bakoresheje magics. Abenshi rero mu ba psychics bita ko bakoresha psychological way yo kumenya mind yawe, ariko nabo baba bakoresha ibyo. Bakoresha horoscope, wavutse mu kwezi kwa 10, ubwo ikimenyetso cyawe ni iki, bityo rero biragendana nuko bigomba kukumeraho gutya, cyangwa amakarita. So bitewe nuko mbona amasaha yagiye,
ndumva twasoza sinzi uko mubitekereza kugira ngo tuzakomeze ku cyumweru tudafashe umwanya munini cyane. Mbere bigeze saa 2 bagomba gusoza saa 2 saa 1:15 ariko twatangiye dutinze. Reka rero maybe ushaka kugira ikindi kintu sharinga cyangwa se ikindi gitekerezo yagitanga. Twari turi kuri topic ivuga nyine ku bijyanye ku ntambara z'umwuka. Tuvuze hano kuri uburyo Satani akoresha, twari twavuze ko akoresha uburyo navuga ko ari bubiri. Bumwe n'uburyo buri clear ushobora kugaragara ukavuga ngo ibintu ni ibya Satani. Bumwe muri ubwo ni uburyo bw'ubupfumu, za maji, divination n'ibi twari tumaze kuganiraho. Ubundi buryo bwa kabiri wenda tuzarebaho ku cyumweru tukanareba ko twasoza iyi topic, ni uko nanone akoresha n'ubundi buryo bwihishahishe bwo kwiyoberanya mu buryo bundi butandukanye. Sinzi rero niba hari mushaka kugira ikintu yongeraho kuri ibi ngibi twasomye by'uyu munsi. Nashaka ko dusoje nyine ku bintu biri negative mwihangane, ariko nawe ari byo bisigara mu mitwe ko twasomye byinshi bitandukanye bifitiye umumaro, then tukasoza. ndumva ibyo twavuze byose bisobanutse twabisoza. Njye nigeze network igeze kuvaho rero tukiri ku kibazo cya 4 cya 5. Yego, ni ikibazo cya 4. Twari tugiye ku cya 5 ariko tuvuga ko ubwo tugiye kugira ngo nyine twari turangije igice cya mbere kivuga yuko uburyo Satani akoramo bugaragara udashobora kwibarwa bibazaho nubwo tumaze kurondora bwose, ariko hari n'ubundi buryo akora noneho yigize nka marayika w'umucyo yiyoberanyije. Ngira ngo mu yindi part twatangira mu cyumweru. Okay. Hari undi ushaka kugira ikintu avuga? So ndumva twabivuze ahubwo ngubwo abantu bagize kugira ngo keeping na time. Reka dusoreze aha ngaha, then tuzatangira ku cyumweru. Twashima Imana rero tugasoza. Mama Diane niba wadusengera niba ukiri hafi, then ugashima Imana inadufashe kugira ngo turusheho gusobanukirwa ibi bintu, hanyuma tuzongere kubona na dimanche. Kadusenge. Mwami turagushimiye ubwo ijambo ryawe ko ari rizima, turagushimiye ko wariduhaye kugira ngo ridushoboze buri munsi.